nongere rero suhuze abakunzi b'umurongo wa Kimeza Miryango. Iyi minsi iratugoye cyane kuko ntabwo amavideo nyayo yakagize akamaro, ntabwo yemerewe kuba yasohoka. Natwe ubwacu aratugora kubera ko atajyanye n'ibihe tugezemo. Ibihe tugezemo abantu ntibabizi, abantu bakunze kurebera mu bigaragara, nta kintu bamenya. Mbese bari inyuma cyane, inyuma rwose y'ukuri aho kuri. Ubwo rero mu bitagaragara niho hantu tubararikira kugira ngo umuntu wese agerageze kureba hirya y'ibigaragara. Hari indirimbo kera yo mu Gaturika najyaga numva, ariko yavugaga ikintu gikomeye. Ni indirimbo yitwa Ratasiyoni. Yari ifite igitero kivuga ngo hirya y'ibigaragara shaka ukuri, bishushanya uhasanga inyamibwa. Iyo nyamibwa niyo yo mu bitagaragara. Hirya y'ibigaragara hari ibitagaragara, ariko abantu ntibarebayo kuko bashaka kurebesha amaso yacu y'umubiri. Ntabwo ibyo tubonesha amaso y'umubiri, sinzi ko gifite na rimwe ku gihumbi cy'ibintu by'ukuri biriho. Ni utuntu duke cyane mu bigaragara, ni duke cyane. Biriya byose ubona mu mateleviziyo, ubona mu mavideo, ubona muki, ibyinshi ni amaso yacu atubeshya. Ni za ego, ni inarijye itubeshya, itubwira ngo nimurebe biriya ngo biriho kandi nta biriho. Nta kintu na kimwe mu bigaragara kiriho. Birakomeye rero kubivuga kugira ngo umuntu yadukane video nk'iyo, avuga ko mu bigaragara nta kuri guhari, nta kigaragara gihari, nta gifatika gihari, kuko niko twigishijwe. Ariko ntabwo twashoboye kumenya ko twabeshywe. Yewe nashatse gutambutsa iyi video kugira ngo mbabwire ko ibinyoma ari byinshi. Ibinyoma byinjiye muri iyi si kera cyane. Mujya mwumva ngo Yezu cyangwa Yesu Kristo cyangwa iki w'amadini nawe w'ikinyoma, ngo yaje hashize imyaka 2000. Ariko iyo urebye icyamuzanye ni akaga ko mu isi, yari yarabeshywe ibinyoma bikomeye cyane. Muranyihanganira simbivuga, ariko birahari byinshi cyane. Rero hari abashinzwe kubivuga, hari abashinzwe kubisohora, hari n'abashinzwe kubisuzuma. Cyane cyane nk'ibyo ntibishobora gusohoka kuri YouTube. Ntabwo YouTube yatuma bisohoka, kubera ko impamvu ikomeye ngira ngo mbabwire muri iyi video ijyanye n'ikintu twakita ifaranga. Kuva isi ibonye ifaranga karabaye. Ni ukuvuga ngo ifaranga nta nubwo wavuga ngo ibitekerezo byacu, imitima yacu n'iki ngo iba ku ifaranga, turarikorera, turarisingiza,
turi mbese niyo mana yacu. aho wumva umuntu yiyambaza ngo imana yanjye, imana yacu, ni ikibazo isi ifite gikomeye cyane, kubera ibinyoma yateguriwe, byateguye kuyishyiraho umwijima, kuyiha ibintu by'ibinyoma bidafite kivuguruza, ahubwo uwakivuguruza akabizira, ariko biteye agahinda. Gusa muri iyi minsi hariho wenda abagerageza guhunyeza, abagerageza guhwihwisa, abagerageza gucishiriza kugira ngo barebe ko bagera ku kuri. Ukuri rero nk'uko nababwiye kuri mu bitagaragara, kuri hirya y'ibigaragara, kubera ko amabanga ari mu mutima w'umuntu ateye ubwoba. Ibyo umuntu urebye uko umuntu yagiye amera, tuvuge nkatwe mu Banyarwanda, abasokuruza bacu mu gihe babaga mu nzu z'ibyatsi, abandi baba mu mashyamba, abandi baba batunzwe n'inkeri no gusoroma imbuto zo mu ishyamba. Nyuma baza kuvayo batangira kureba uko bahiga inyamaswa, batungwa no guhiga, bakarya inyama bahize. Ibyo bivaho noneho batangira no korora inyamaswa zororoka, zororerwa zo mu rugo. Ibyo byose aho hantu ntituhazi, nta nubwo tuhigisha abana bacu, kubera ko biragayitse. Twabonye abazungu bazanamo ibindi bitagize naho bihuriye. Abazungu baza batuzanamo ibyabo, batuzanira amateka yabo, batuzanira ibihugu byabo ngo twige za geography zo mu Faransa, twige imigezi yo mu Butaliyani, imigezi yo hehe sinakubwira. Rero icyo navuga, bidutera isoni kurenga kuri ibyo tubizi, no kuba tutabyerura ngo tubivuge, ugasanga natwe ubwacu turaca inkerera mu cyamu kubera umutekano wacu, kubera umutekano w'ibyo dukora, w'ibyo tuvuga, w'ubushakashatsi dukora. Gusa ni ukugenda umuntu anoshaho gato gato kugira ngo aramuke, kuko ntabwo ukuri wakuvuga uko kuri utabizira. Birakomeye cyane. Rero abatwumva muri iyi video, turifuza kureba ukuntu twakumva ibitekerezo byanyu. Nk'ubu dufite ukwezi kumwe, iyi video yarebwe n'abantu 108, ariko mu kuduha ibitekerezo nimbarwa shwi, kuko twagombye izi video ntabwo ari twe tuzikorera, n'abasomyi, n'abareba, n'abakunda umurongo wacu, n'abo twahugura, n'abo twafasha, ariko barinumira. Impamvu turayumva, biragaragara. Ngira ngo ikiza hari, twaza kubategurira video y'ibigaragara, kuko niho mwumvira. Twaza kubakorera video mushobora kwirebera amashusho, mukaba mwirebera ahantu, mbese mukahabona, mukabyibonera. Gusa ntabwo tuzareka kubabwira mbese ibitagaragara biri inyuma y'ibigaragara. Ntabwo tuzareka kubabwira isoko itagaragara y'ibigaragara, kuko byanze bikunze
hariho abakiri bato bakeneye gukora ubushakashatsi nabo, tukabatungira agatoki ahantu bakibanda cyane. rero tukiri kumwe nagira ngo mbabwire ko mukwiye kugerageza gufatanya natwe kugira ngo tumenye icyo mukeneye. hari amavideo menshi tureba tukayakurikira, ndetse n'ay'abavejuru. Mbese hari uwigeze kutubaza ati ariko mwazatubwiye abavejuru b'umwijima aba ari bo. Ni ikibazo kitoroshye, ni ikibazo kitoroshye kuko bagenzuye isi kuva kera, kandi umwijima bawukoreramo akazi gakomeye cyane. hari ubwo twibwira ngo umwijima ni wa wundi bwije nta rumuri. Umwijima ukomeye ntabwo ari uwo. Umwijima ukomeye ni ubutamenya. Umwijima ukomeye ni ubutamenya. Iyo utazi uri mu mwijima, kandi kumenya baguha ubumenyi buguhuma. Ubwo se bazamenya ute baguhaye ubumenyi buhuma? Noneho bakaguhumisha rya faranga navugaga, ukavuga uti reka nkore, ariko nta kindi wakura muretse iryo faranga. Naryo bugaca ngo ryataye agaciro, bugaca ryahindutse, bugaca ibintu byakomeye nk'ubu lisansi yazamuye ibintu kubera intambara ya Iran na Amerika n'ibihugu by'Abarabu. Ubu turagatoye, ibiciro byazamutse, ubwo nayo twakoreraga ntituzabona icyo tuyagura, ibintu byahenze. None se urambwira rya faranga rikiri kitumariye ibyo icyo ryari kutumarira? Urumva rero ni intambara, ntituzi iyo bikorerwa, ntituzi iyo biva, ntituzi iyo bijya, tubona bitwituraho. Hagati aha rero kwari ukugira ngo mbahe nka video y'integuza kugira ngo twumve ko bishoboka ko twaca no mu bigaragara tukazagera ku bigaragara, ku bitagaragara. Ndashaka kuvuga iyo ndirimbo nababwiraga ngo hirya y'ibigaragara, tugerageze gukoresha ibigaragara wenda hari, kuko abantu bakunda karabaye, bakunda byacitse, bakunda umuvuduko, bakunda bagahurura ariko ahangaha mu bitagaragara ikintu cyitwa ituze, bucece n'ihara. Ushaka ubwenge aba yakabanje guceceka, yakabanje gutuza, yakabanje guceceka, kuko byinshi buri muri we. Kristo yarigishije aravuga ati ubwami bw'Imana, ubwami bw'ijuru buri muri mwe imbere. Rero ntabwo waba usakuza, ntabwo waba uvuga ngo uzamenye n'ibiri imbere muri wowe, ahubwo urabisakuriza. Urusaku rero rw'imbere nirwo rubi, aho kamere n'inarijye bihatanira bibwejagura, bigatuma udashobora kumva umutima wawe, bigatuma utagomba kumva icyo umutima nama wakubwira. Ahangaha rero murumva ko tugerageza kubabwira ko twagerageza kubafasha mudukundiye, tukungurana ibitekerezo. Impamvu ni iyi, nuko iyi si dutuye ntabwo bizatinda nko mu myaka 3-4, ndetse bizaba bigiye kure, mutaribonera mu bigaragara akaga n'agahinda twokoye, akaga isi yagize, ukuntu isi yakoronijwe,
igakoronizwa n'abagaragara, igakoronizwa n'abatagaragara, igakoronizwa n'amafaranga agaragara n'atagaragara, ikigishwa ibintu byinshi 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 byinshi, ariko byose bigamije ku nyungu zigaragara n'izitagaragara. N'abatindiye rero nagira ngo iyi video mbe nyikungikiye ahangaha kugira ngo ishobore kubagezaho video ikurikiye noneho yo mu bigaragara. Murakoze kuntega amatwi, mugire ibihe byiza.